twafashe umurongo wo kubaka opposition opposition twavuga mu gifaransa twakwita opposition républicaine abanyarwanda abanyarwanda kazi ku itariki ya 23 gashyantare uyu mwaka abayobozi b'amashyaka PS Imberakuri n'ishyaka Darufa Umurinzi twandikiye umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa Paul Kagame tumwandikira tumusaba umubonano mu ibaruwa twari twamwandikiye twari twashyize mu kezi ingingo eshatu twagombaga kuganiraho izo ngingo twashakaga kuganira ku bijyanye n'inama ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza ruzakorera mu Rwanda twashakaga nanone kuganira ku bijyanye n'icyorezo cya corona virus ingingo ya gatatu kwari kuganira ku bijyanye n'ibibazo tubona bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Rwanda abanyarwanda abanyarwandakazi izo ngingo twabonye ko arizo ngingo rugomba intwari muri iki gihe nubwo bwose tutirengagiza ko hari ibindi bibazo u Rwanda rufite twagombaga kuganiraho ku bijyanye n'inama ya biriya bihugu bivuga ururimi rw'icyongereza muzi neza ko iyo nama iteganyijwe mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka twe nk'abatavuga rumwe na leta y'u Rwanda bakorera imbere mu gihugu twasanze ari ngombwa ko tuganira n'umukuru w'igihugu kuri iyo ngingo cyane cyane ko n'inama muzi mwese abanyarwanda abanyarwandakazi ko ari inama leta y'u Rwanda yashyizemo ingufu ko ari inama leta y'u Rwanda nk'uko ivuga ishaka kuzabyazamo umusaruro ariko kandi nk'abatavuga rumwe na leta ya FPR bakorera imbere mu gihugu twifuje ko twagira uruhare muri iyo nama cyane cyane ko dushaka ko umusaruro uzava muri iyo nama uzaba kuko umusaruro ufitiye akamaro abanyarwanda bose ntibimere nka za nama duhora twumva zirangira abantu bavuze byinshi hanyuma bigakurikirwa n'ibintu bike kandi bidafitiye akamaro abanyarwanda ikindi kandi gikomeye mu mpamvu zatumye twifuza guhura n'umukuru w'igihugu kugira ngo tuganire kuri iyo nama nuko natwe nk'abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe na leta y'u Rwanda aba imbere mu gihugu natwe dufite uburyo tuzahura n'intumwa zitandukanye z'ibihugu bizitabira iyo nama nagira ngo mbonere n'umwanya wo kubwira abanyarwanda badukurikira ko bimwe mu bihugu byatwemereye ko abazaba babihagarariye muri iyo nama bemeye kuzahura natwe tukaganira ku bibazo bitandukanye birebana n'u Rwanda mwumva rero ko hari ikintu gikomeye twari kuganira n'umukuru w'igihugu cyane cyane nyine kuko natwe tuzahura n'izo ntumwa zitandukanye z'ibihugu bizayitabira iyo nama indi ngingo ikomeye
ningingo ijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Banyarwanda kazi muzi neza ko kuva ishyaka FPR byafata ubutegetsi ikibazo cy'uburenganzira bw'ikiremwa muntu cyabaye agateranzamba mu Rwanda. Buri mwaka u Rwanda mu maraporo atandukanye y'ibihugu bitandukanye yewe n'imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu butunga agatoki Leta y'u Rwanda ko itubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Namwe murabizi muri iyi minsi hatewe n'indi intambwe maze ibihugu byinshi ndetse by'inshuti za Leta y'u Rwanda byatunze agatoki Leta y'u Rwanda ko itubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu muri ibyo bihugu. Ikiri ku isonga ni igihugu cy'inshuti ya Leta y'u Rwanda, ni igihugu cy'Ubwongereza. Birumvikana rero ko iyo ngingo twagombaga no kwiganiraho cyane cyane ko izaba ari ingingo ikomeye igihe u Rwanda ruzaba rwakira iriya nama y'ibihugu byakoronijwe n'Ubwongereza. Ikindi kandi nkeka ko mwese mubizi, nta nubwo nibaza ko mwabyibagiwe. Muri iyi minsi u Rwanda rumaze gutungwa agatoki ko rutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu, ministri ufite inshingano ze bijyanye n'ubucamanza, aha ndashaka kuvuga ministri w'ubutabera, nawe yiyemereye ubwe ko abashaka kugira icyo bagiraho inama Leta y'u Rwanda ku bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwa muntu ko imiryango ifunguye. Ni muri urwo rwego rero natwe twashakaga gutanga umusaruro kugira ngo iyi ngingo igaruka kenshi buri mwaka, igaruka kenshi Leta y'u Rwanda itungwa agatoki, ko natwe twatanga umusaruro maze igihugu cy'u Rwanda nacyo kikaba igihugu cyubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Indi ngingo ya gatatu kandi ikomeye abanyarwanda bose bakomeje kutavugaho rumwe, ni ingingo ijyanye n'icyorezo cya corona virus. Banyarwandakazi, murabizi neza ko kuva iki cyorezo cyagaragara mu Rwanda twarahagurutse nk'amashyaka atavuga rumwe na Leta y'u Rwanda akorera imbere mu gihugu, dutanga ibitekerezo rimwe na rimwe cyangwa kenshi tunamagana bimwe mu byemezo Leta y'u Rwanda yagiye ifata ivuga ngo irakumira icyorezo cya corona virus. Nyamara kandi twe twasangaga kandi n'ubu niko bimeze ko ibyemezo Leta y'u Rwanda yagiye ifata byari ibyemezo usanga bibangamiye abanyarwanda, rubanda cyane cyane rugufi, yewe byari n'ibyemezo bibangamiye ubukungu bw'igihugu. Twe rero nk'abatavuga rumwe na Leta y'u Rwanda dukorera mu Rwanda tuba imbere mu gihugu, twifuzaga guhura n'umukuru w'igihugu kugira ngo tumwereke ko igihe kigeze ko Leta y'u Rwanda igomba gufata ibyemezo byo kurinda corona virus
virusi ariko kandi ibyo byemezo bitabangamiye na Rwanda yewe bitanabangamiye n'ubukungu bw'igihugu murabizi neza ko twagiye dukora amatangazo twamagana ibyo byemezo ariko kandi tunatanga n'ibisubizo birashe byatuma abanyarwanda babana na corona kandi bitabangamiye ubuzima bwabo nkuko ibyemezo leta ubu ngubu ifata ari ibyemezo usanga bikakaye kurusha ingaruka abanyarwanda baterwa na corona virus abanyarwanda kazi birumvikana ko bamwe bashobora kwibaza ese kuki abanyapolitiki bahagurutse bakandikira umukuru w'igihugu bashaka kubonana nawe ibi biri mu nshingano zacu biri mu nshingano zacu nk'abanyarwanda nk'abanyapolitike batavuga rumwe na leta ya FPR biri mu nshingano zacu zo gutanga umusaruro mu nshingano zacu zo gutanga ibisubizo bishobora gutuma u Rwanda rubona umusaruro ukwiye rubona ibisubizo ku bibazo bibangamiye u Rwanda n'abanyarwanda abanyarwanda kazi kuba rero umukuru w'igihugu atarashoboye kutwakira nkeka ko muri aka kanya twavuga ko twagaya gutinda twizera neza ko tutazagaya guhera ni ngombwa rwose ibi byo gushaka guhura n'umukuru w'igihugu biri mu migenzo myiza ya politiki nta nubwo bizaba bibaye ubwa mbere mu mateka y'ibihugu ndavuga cyane cyane mu bihugu biyoborwa mu buryo bwa demokarasi ni ibisanzwe ko umukuru w'igihugu yakira abanyarwanda bose nibiramambu nk'abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe n'ishyaka ayoboye cyangwa se na leta ayoboye kabone naho amashyaka yacu nubwo atamutoye ariko twemera ko ari umukuru w'igihugu uhagarariye abanyarwanda bose bityo bikaba ari inzira nziza ari imigenzo myiza yo kuba yatwakira erega nawe ubwo yarahiraga mbere yuko atangira imirimo yo kuyobora igihugu yivugiye ko ari umukuru w'abanyarwanda bose abamutoye n'abataramutoye abanyarwanda kazi ndagira ngo nanone ngaruke ku bandi banyapolitiki bagenzi bacu ndavuga cyane cyane abatavuga rumwe na leta ya FPR bashobora kwibaza bati kuba abayobozi b'amashyaka atavuga rumwe na leta ya FPR baba imbere mu gihugu basaba guhura n'umukuru w'igihugu byaba ari nka bya bindi bamenyereye bamwe banyapolitiki baba bashaka gucacura ishyaka rya FPR cyangwa se n'umukuru w'igihugu akaba n'umukuru w'ishyaka rya FPR kugira ngo bibonere inyungu zabo cyane cyane bibonere imyanya ya politiki rwose ntabwo ari wo mugambi wacu nta nubwo bizaba umugambi wacu iki gikorwa twakoze kiri mu mujyo wa politiki bamwe bakunda kuvuga mu mvugo ya politiki ko ari ikintu
twakwita provocation douce cyangwa se mu cyongereza smooth provocation banyarwanda banyarwandakazi nkiri kuri iyo ngingo ndagira ngo nibutse abanyarwanda umurongo ishyaka amashyaka PS imberakuri n'ishyaka darufa umurinzi imirongo ayo mashyaka yafashe twe twafashe umurongo wo kubaka opposition opposition twavuga mu gifaransa twakwita opposition républicaine opposition constitutionnelle ni ukuvuga ngo turashaka kubaka cyangwa se twubatse amashyaka atavuga rumwe na leta ariko agendera ku migenzo ya republika amashyaka agendera ku migenzo ishingiye cyane cyane mu kwimakaza itegeko nshinga ry'igihugu banyarwanda banyarwandakazi iyo dufashe uwo murongo nuko twebwe tudashobora na gato kwibagiza ko ishyaka rya FPR nkuko bavuga ko ari moteri y'igihugu kandi koko ni nabyo ishyaka rya FPR ni ukuri kwa politiki tudashobora kwirengagiza ababibona ukundi ni uburenganzira bwabo ariko twe dukorera mu Rwanda twemera rwose ko ishyaka rya FPR ni ukuri kwa politiki tudashobora kwirengagiza bityo ibyo twakora byose dushaka impinduka mu Rwanda ntago dushobora kwigeraho tuticaranye n'ishyaka rya FPR ngo tuganire turebe uko twa aho twakwerekeza igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda ariko kandi na FPR igomba kumenya neza ko amashyaka atavuga rumwe nayo haba ayakorera imbere mu gihugu cyangwa se nakorera hanze nayo FPR igomba kuyafata nk'ukuri kwa politiki nacyo rero ishobora kuzageraho igihe cyose itemera kwicarana nayo mashyaka atavuga rumwe nayo twe rero abatavuga rumwe na leta FPR baba imbere y'igihugu duhora duhamagarira FPR kwemera ibiganiro ntago twifuza ko izemezwa n'igihe kuko abemejwe n'igihe muzi aho bari cyangwa se muzi icyo igihe cyagiye kibakanira banyarwanda banyarwandakazi igihe kirageze ko abanyapolitiki barangwa n'ukuri u Rwanda rukarangwa n'umudendezo abanyarwanda bakarangwa n'umutuzo maze Imana ikaba hejuru ya byose murakoze.